kirekire imyaka mirongo itatu n'umunani kandi bahamugejeje akiri umwana mutoya. Yesu nashimwe cyane bene data, usangiye urugendo rujya mu ijuru. Reka mbashimire ko dukomeje gufatikanya gusangira ijambo ry'Imana mu mwanya muto, kandi nta mwanya muto ubaho wo kurya. Ujya biterwa n'uko uri kurya icyo ari cyo. Naje kumenya ko ibintu by'Imana kugira ngo bigukize si uko wumva byinshi, ahubwo ni ukuha agaciro ibyo wumvise. Nasomye mu byashoboye ijambo rivuga ngo ntawe ni mutwaro nkwikoreje keretse wowe ukomeza ibyo wumvise. Nawe nasoma rero muri Yohana 5 umurongo waho wa 6, nsanga handitse ijambo rikomeye ariko wowe nuba ufite umwanya uzahere ku murongo wa mbere. Haranditse ku murongo wa mbere ngo inkuru Yesu yavuze mu gice cy'5 Yohana umurongo wa mbere, ngo ko Yesu yaciye Betesayida ni inkuru izwi, ni kidendezi cyahabaga. Ariko umurongo ndi buvugeho ni uwa 6, ubwo ni Yohana 5 n'uwa 6, ariko inkuru ihera ku murongo wa mbere. Kavuga ko hari ikidendezi cyashyizweho ngo cyamarika ajyaza akabirandura amazi, umuntu wese winjiye muri ayo mazi ngo indwara arwariye yose igakira. Cyabaga rero i Betesayida, hanyuma hakaba hari amabaraza abantu baryamaho bategereje ko amazi y'ibirandura. Ariko ikiriho ntabwo marika yazaga buri gihe. Yesu uraza kubona umuntu watinze cyane, nawe ushobora kuba ufite ikintu utindanye, kandi icyatumye utinda ni uko wategereje abantu ntibababona. Impamvu watinze ni uko wabuze gusunika mu kidendezi niwe mazi y'ibiranduye, abanyembaraga nibo babanza kujyamo. Yesu yararebye uwo muntu aca ku bandi baje vuba n'abafite abo basunika bo, abona umuntu uzwi cyane umaze igihe kinini cyane, ubwo bumva ko babagemuriraga abandi bakabinuba barindiriye gukira. Ubwo tunibutse ko hari ibindi bitaro bivura abantu, ntabwo abantu bakizwa n'ikidendezi cyazaga habago ababuze ubuvuzi ahandi. Kuko nawe ushobora kuba ntacyo utakoze wararikiye aho ukavuga uti reka ndekere aho ngaho. Wese ahageze rero ngabona umuntu umaze imyaka 38 ngo amugaye abana n'uburwayi budakira. Yesu amubaza ijambo rikomeye ngira ngo nawe utekerezeho, yaramubajije ngo ese urashaka gukira. Ni ijambo ni interuro imwe, urashaka gukira. Ariko sinzi niba ari wowe ibaza ku kibazo ko ari gusubiza. Uyu muntu rero icyo yasubije yaravuze ngo nta makiriro mfite, kuko mpamaze igihe kirekire, niyo amazi y'ibiranduye yo igihe ndi kwandara ndi kuza usanga undi yantanzemo, niyo mpamvu ntinze hano. Ariko ntabwo yangaga gukira, ahubwo yari azi ko gukira gucungiye ku Betesayida ku kidendezi gusa. Nanjye nemerewe kukubwira ko hari inzira watekereje wakiriramo, hari n'uburyo ujya wibwira ibintu byazanyuramo kugira ngo ugere ku musaruro cyangwa ku gisubizo. Ariko uyu Yesu uyu twakiriye, uyu Yesu ndi kuvuga, ni Yesu ushaka guca mu nzira utamenyereye akakugirira neza. Ndi kumubaza ngo ese urashaka gukira, uzi icyo Yesu akubwira gusubiza? Wikirize uti ndabishaka. Naho kuba byaranze ni bisanzwe, ahubwo igitangaza nuko byakwemera, kuko abantu yari ibintu byo mu isi barabirwanira bigahabwa abakomeye. Ariko uyu mwanya ngiye no kukubwira ngo Yesu aruta ikidendezi, kuko we ntarindira isabato, ntarindira ko kibirandura, ntarindira marayika avuga ijambo rimwe ngo haguruka ugende. Wanyemerera nkagusengera kandi ukizera ko Yesu tuvuga aruta za nzira zose waruzi, kandi inzira warazikoresheje ntizemeye. Ariko Yesu aravuze ngo urashaka gukira, ikiruzi iti ndabishaka. Nagira ngo usengere. Mana yacu ikiranuka, Mana igira neza, ndagushimira ko inzira z'abantu ko zijya zirangira ugasigara ukora ibyananiye abantu, iyo kikugira n'Imana. Uyu mwanya ushobora kuba hari umuntu ukeneye ubutabazi, ushaka gukira, ufite ikintu cyamiziritseho kimaze imyaka myinshi, inzira yakoresheje ni izisanzwe ariko ntabwo zagize icyo zitanga.
ariko uyu mwanya nyemerera musengere kandi nyemerere yizere yakire kwa kize kandi nshinge ku butware wampaye nemeye kubyatura iri jambo rigakora ku buzima bwe indwara iyo ari yo yose yabarwaye n'ikibazo afite cyose ukagikoraho ndagushimiye kubikoze mu izina rya Yesu mwamugira neza amen bikubere uko wizeye Imana iguha umugisha kandi uzatangiye ishimwe utamutse ishimwe ushimira Imana kubyigukoreye bikubere uko wizeye